Bakunzi ba Byakubera TV muraho neza, nk'uko muri kubibona tubahishiye byinshi byiza, mugiye kureba uko mwakora breakfast iryoshye kandi yashimisha buri wese. Mukurikire ntimucikwe, ndabakunda cyane. Bakunzi ba Byakubera TV muraho neza, umwami Yesu niyamamare yamamare, ingoma y'Imana ikwire hose, ubwami bw'Imana buganze mu mitima yacu kandi buganzemo kuri buri wese. Nshuti zanjye rero, nkuko nabibabwiye, roho nzima ikorera mu mubiri muzima. Niyo mpamvu uyu munsi uko muri kubibona imbere yanjye hari ibikoresho byinshi bitandukanye. Tugiye gutegura ikintu bita breakfast. Iyo breakfast rero nta kindi turi bwifashishe uretse ibi muri kubona hano imbere yanyu. Dore ngibi turi bwifashishe ibirayi, ni ibirayi binini ngiye gukoresha, karoti ebyiri ntoya, poivro imwe, amagi ni 3, ibitunguru ni ibitunguru bibiri bitoya ndetse na seleri. Ibyo ngibyo rero nibyo tugiye gukoramo breakfast, ariko ndabararitse ngo mukurikire ntimucikwe, muzanshimira nyuma. Ibindi bikoresho rero turi bwifashishe rape ndayikenera. Iyi ni rushe yo kwifashisha bivanga bino bintu byanjye byose. Iyi ni plato ngiye kurapiraho no gukatiraho. Iyi ni kuto ngiye kwifashisha. Aka ni akayiko ndi bupimisha umunyu. Aka ni agasahani ndi bukorogereho amagi. Uyu ni umunyu niho ndi bwifashishe nanone. Ikindi ndi bwifashishe rero de special kiramfasha kuryoshya inoza breakfast yanjye ni iyi panu yitwa Destiny made in Italy original. Iyi panu rero ni nziza mu rugo kuyifashisha gukora breakfast, wayifashisha uri gukora umureti, wayifashisha uri gukora keke. Rwose ndabararitse badamu bagenzi banjye, abantu bateka, abantu bakunda ibyiza, rwose iki ni igikoresho cyiza mwakwifashisha mu rugo. Icyiza cyayo rero yifashishwa mu buryo butandukanye. Iyo uri guteka utereka ku ziko gutya, aho kugira ngo upfundure uvange, uraterura ugahindukiza n'urundi ruhande rugashya, warangiza ugapfundura ugakuraho. Ikindi cyiza cy'iyi panu rero, iteka ibiryo nta mazi nta n'amavuta. Nkuko nabiberetse hano, nta mavuta ndi bukenere, ndi bwifashishe ibi ngibi biri aha ngaha. Nta mavuta, abantu babujijwe kurya amavuta muri breakfast, rwose aha ngaha nta mavuta araba ariho. Iyi panu rero yabigufashamo, ndabasabye ngo namwe muzayibikaho, ni igikoresho cy'ingirakamaro. Rero reka dutangire. Ngiye gutangira ndapa ibirayi byanjye nkuko muri kubibona, ni kurapira bisanzwe. Ndi kurapira hano. Nizere ko muri kubibona ibirayi byacu birapye, dore ngibi uko bimeze. Muri kumwe na Byakubera TV, bibahishiye byinshi byiza bizabafasha mu buzima bwa buri munsi, yaba ibyubaka umubiri ndetse n'ibyubaka ubugingo. Nizere ko muri kubibona neza rwose.
ibirayi byacu ko ari ibirayi bine ndangije kubirapa murebe uko bimeze nuku nguku. Dukurikijeho kurapa karoti, nifashishe kano gasahani ndapiraho karoti, nukazirapa naho muri uyu mwanya munini. Nk'uko muri kubibona rero karoti zacu nazo ndangije kuzirapa neza neza zirangana, zimeze nka bya birayi. Mukurikire rero kanzishyira aha ngaha uruhande rumwe, ngiye gukurikiza kurapa poivro kugira ngo bize bifite size zingana. Poivro yacu rero nangiye kuyirapa, ukwitonda kugira ngo ningera ku mbuto nitonde nzikuremo. Ntabwo ndi buzishyiremo, nizere ko muri kubibona. Ndabona poivro yacu nta n'imbuto nyinshi yari ifite. Reba ko nta kagucitse ngo kajyamo utakarabye neza, ukaba wagasubiramo kugira ngo bize ari uruvange rwiza kandi rufite sayizi zingana. Poivro yanjye rero nayo nkaba ndangije kuyirapa, dore ngiyi nayo ni za sayizi, byose biri kuri sayizi zingana. Ngiye gukurikizaho kurapa igitunguru. Mukurikire rero, igitunguru nicyo gikurikira. Abantu baribwa n'igitunguru rwose, umva nuko kirapa vuba vuba kugira ngo kitabarya like this. Nababwiye ko ndakoresha ibitunguru bibiri. Tayari cyatangiye kundya. Ariko nanjye ndabirya tu. Nibindya ariko umva ni indya nkurya muri make. Narize. Twa dutunguru twiza dukora duhumuza ibiryo. Ntabwo gatana no kuriza umuntu, ariko nta kundi biryoha bijyana. Okay. Amarira yaje. Nkuko muri kubibona rero ibitunguru byanjye ngibi, nkuko muri kubibona hano, kambereke neza ibintu byanjye uko nabirapye, uko byifashe, aho nabishyize. Kanshyireho n'ibitunguru, nsigaje gukata seleri. Kambanze nkate seleri. Nkuko nabibabwiye rero, ngiye gukurikiza gukata seleri. Ni gukata dutoya.
hari abantu badakunda kurya seleri, babwiwe ngo seleri ni mbi. Badamu bagenzi banjye, seleri ni nziza, muzasome ibyiza byazo. Biriya bajya batubeshya ngo seleri si nziza, ngo ku bagabo rwose ndababwiza ukuri ko ahubwo ari nziza, ni ukuzitaho mukajya muzirya. Ni nziza, ntimukagendere mu kigare, mujye mubanza mwisomere namwe mwumve ibyubaka umubiri, ibyo turya, umumaro wabyo n'icyo zitwubakaho. Rero ntitukagendere mu kigare. Njye nakuze numva bavuga ngo seleri si nziza ku bagabo, ariko naje kwisomera nsanga rwose seleri ari nziza kandi ari ingenzi mu buzima. Nk'uko muri kubibona rero, ndangije gutegura seleri zanjye, ibikenerwa byose ndangije kubitegura. Ngiye gukurikizaho amagi, kanzanera iyi furusheti nkoroga amagi yanjye. Nayizanye, ngiye gukubita amagi yanjye kugira ngo mbone uko nifashisha. Nizere ko biri kugaragara. Oh, sorry. Amagi ni 3. Ikindi ngiye kwifashisha ni umunyu ngiye gushyira mu magi kugira ngo mbone uko nkoroga, nyakoroga. Twagiye umva breakfast ndabatumiye mu kanya mungereho rwose. Mu kanya ndaba nahumuje. Twakomeje n'amagi yacu. Turayavanga mpaka ubonye umuhondo n'umweru byahuye ndetse. Amagi yanjye rero aranoze. Ikintu ngiye kubereka ubu ngubu resulta y'ibyo tumaze gukora. N'ibi ngibi ntagikeneye, nibibe bimvuye iruhande. Ngiye gufata igisorori, ngiye kuvangiramo uruvange rwanjye. Ndifashisha isorori niyo ngiye kuvangiramo, ariko nkuko nabibabwiye reka mbanze mbereke ibikoresho byanjye ngibi. Nizere ko muri kubibona. Dore na seleri. Ni ibingibi ngiye kwifashisha rero, ubundi mu kanya tukirya iminwa. Twakomeje rero. Ikintu tugiye gukurikizaho, ngiye gufata ibintu byanjye, birayi byanjye narapye, karoti mbishyire mu isorori hano nkuko muri kubibona. Kangire neza kamera. Nkuko muri kubibona hano. Kubishyira mu isorori ngiye kuvangiramo. Ndabibutsa ko ibintu byanjye nta mavuta nta mazi ndi bukoreshe. Gusa ubishaka ushobora gushyiramo utuvuta dukeya muri uru ruvange rwacu kugira ngo uryoherwe, ariko si ngombwa cyane ko ipanu ngiye kwifashisha ari ipanu ibimfashamo kudakenera amavuta. Nta kibazo, ntacyo biri bube rwose. Ukurikire. Kirimo na seleri.
ufite n'agatungurusumu washyiramo. Nizere ko muri kubibona ngibi uko byifashe. Mwabonye umva iyi breakfast rwose wayifashe wakwirirwa umeze neza, uri mu kazi wagakora neza. Ngiye gushyira, mwabonye ko nashyizemo akunyu gakeya mu magi yanjye, hano naho ngiye gushyiramo akunyu gakeya kugira ngo namwe murabize umumaro w'umunyu mu biryo. Utuma ibiryo biryoha, utuma ibiryo bigira icyanga. Kizemo akayiko n'igice. Twagiye. Ngiye kuvanga bino bibanze binoge, umunyu ubanze ujyemo neza, then mukurikire. Sere ko muri kubibona birasa neza, biteye apeti rwose. Mva ndabibakundishije rwose inshuti zanjye. Iyi breakfast ntikabure ku meza yawe, umuryango wawe bizawushimisha pe. Nizere ko muri kubibona, mbereke neza. Ngoro uruvange rwanjye birasa neza rwose, biteye apeti. Igikurikiraho rero ngiye gushyiramo ya mvange y'amagi yanjye nkuko muri kubibona, ndi kuyasukamo. Kuvanga ya magi yanjye na bya birayi na rwa ruvange rwa karoti na poivro na seleri n'ibitunguru. Ndi kuvanga rwose bimeze neza. It look like so delicious. Nizere ko muri kubibona neza. Nkuko muri kubibona rero uruvange rwacu rurasa neza cyane rwose. Ndabararitse ngo namwe ntibizabacike, namwe muzabiteke. Nkuko muri kubibona ya pano ngiyi nayifunguye, bimeze gutya. Ngiye gushyiramo rwa ruvange rwacu, ubundi mukurikire mujye kure rwose, murebe video mpaka irangiye, murahungukira byinshi kandi bizabigirira umumaro. Twagiye. Nkuko muri kubibona rero inshuti zanjye, murabona ko ndangije kubishyira mu ipanu. Gahunda ikurikiyeho ni ugushyira ku ziko. Nkuko muri kubibona rero ngiye gupfundura. Mwabibonye ukuntu uruhande rwa mbere rumeze. Ubu igikurikiyeho ngiye guhindura n'urundi ruhande. Mukomeze mukurikire inshuti zanjye. Rero nkuko nabibabwiye maze guhindura urundi ruhande. Murebe ukuntu resulta ya rwa ruhande rundi nguko uko imeze. Ndaje nkomeze mbereke neza. Nizere ko muri kubibona rwose. Mva breakfast yacu ndabararitse, ndabatumiye abari hafi yanjye rwose. You are welcome. Inshuti zanjye rero guteka no gutegereza ntabwo ari automatique. Umuntu arategereza bikaboneka, ariko mu kanya gato cyane ndabereka uko byifashe. Ubu nanjye ndategereje, ariko amazuru mva naho umuriwe nashize, birahumura neza rwose.
nkuko mwanabibonye birasa neza, biraryoshye. Nizere ko muri kubibona. Mva breakfast yanjye yabyimbye, iri guhumura. Ubu ngiye guhindura urundi ruhande naho turebe uko byifashe, ubundi duhite dutangira twirya iki iminwa. Igikurikiraho rero ngiye guhindura rwa ruhande rwanjye, ndebe rumwe rwa kabiri uko rwifashe. Mucikwe rero. Lala! Muri kubibona? Ntabwo muri kureba neza, ndi kubakingiriza. Do, mwabibonye? Breakfast yacu rero irasa naho ibonetse. Gahunda ikurikiyeho ngiye kuyishyira ku plateau, ubundi mbere ku kuntu bayirya. Ndabizi ko nta muntu yigishwa kurya, ariko noneho umva ndaje mbibigisha. Bakozi banjye rero nkuko muri kubibona, breakfast yanjye ikaba yabonetse. Igisigaye ni icyayi cyangwa se igikoma wafatisha, cyangwa se abakunda kaji akaba aricyo bafatisha. Ubu rero igikurikiyeho ni ukwenjoyinga. Reka nsubize kamera mu mwanya wayo neza. Gahunda ikurikiyeho nkuko muri kubibona rero, ngiyi gahunda ikurikiyeho ni ukwenjoyinga. Lala! Nizere ko muri kubibona. Nizere ko muri kubibona. Irahumura gusa. Gahunda rero ni ukwirya iminwa. Imana ibyeze kandi bimugisha. Amen. Biraryoshye cyane cyane cyane, ariko nkuko muri kubibona rero nshuti zanjye, breakfast yacu kabirabonetse. Ndabararika kugira ngo namwe muzayikore, muzaryoherwe. Commentaire ndazitegereje, subscribe ndazibasabye, like, musharinge bigere hose. Nukabona ikiza gukihererane, sangiza na mugenzi wawe kugira ngo nawe azaryoherwe nko kuri iyi breakfast nk'ukuntu iryoshye. Murayibona. Abazakenera rero kugura iriya pano ya Destiny, banyandikira muri comment bagashyiramo nimero zabo, nkabahamagara nkabarangira kuko abaho original na pirate. Nimuyikunda muzanyandikire, nzabafasha kuyibona mu buryo bworoshye kandi mubone original apana pirate. Bye bye, ndabakunda rero. Ahasigaye no kuryoherwa, mwabibonye ko naryohewe. Nakagaruka.